We bite? Yesu! Babuja uri mwiza mwiza mwiza. Ariko kimbabaje ni uko uzaba. What? Sister, hagarara nkubwire. Nujya ku muhanda wibuke unzanire ya mukorogo nambwiye kuzampemba. Uvuze? Nyine ndakubwiye ngo nujya ku muhanda wibuke unzanire ya mukorogo ntiwambwiye ngo uzampemba. Koko babivuze ukuri, abana bari abakera. Ubu koko nuko ungana uko. Ubu nawe urashaka kwisiga mukorogo. What? Ubu se ko baziciye, ubu wayikura he? Ni ukubabona mwambaye neza, musa neza ngo kandi mwarize, kandi mu mutwe ari zero ngo bita mukorogo. Utangiye kunuka se kandi ndi mukuru wawe. Izo bombo bita mukorogo zaje zite? What? Ko nzi bombo bita ndi umunyarwanda, hari izindi nizihera. Ariko numva nta bombo bita mukorogo nari bwabone. Izo zuvuze n'igihe ntabwo nzi izo arizo pe. Wansobanurira ahubwo. Kawe. Ugenda ubaze mu iduka baguhe bombo yitwa mukorogo, barahita bayiguha ibindi ntubire. Icyorezo nikirangira ubwo nyine nzaza kugusura nta bindi. Ariko bari banyura bakagufatiraho. N'ubundi guma mu karere nirangira njyewe nibwumva njyewe nzahita nsanaje. Ahubwo reka rero ko natega imodoka nyine hari agaseremo ni gatoya nyine tugiyemo. Ubundi nyine ntegereza imodoka ndebe ko yaza. Nyine ubwo nyine urumva aho nari ngeze, reka ndebe ko nabona aho nicara ubundi ntegereza imodoka. Sawa urakoze. We bite? Yesu! Ese ko mbona ntabwo uri ubupfukamunwa mwambaye? Wese urambaye. Ku muhanda ngira ngo mwarerewe mu mwobo. Wewe mujya wicaye aho wicara hano. Chere. Ese umwana ni mwiza ku buryo mwese mwakifuza kuza kwegerana nanjye? Cyangwa iki ngiki kimeze nk'igifite umugore. Imbere w'intera icyokera. Yego ndi mwiza ndabizi, ariko si ngombwa kugira ngo muze munyisogezaho. Tirara. Cye? Babuja uri mwiza mwiza mwiza. Ariko kimbabaje ni uko uzaba. Ntapfa se? Gupfa se byishe nde? Yesu! Umwana w'Imana we ko yapfuye ntiyaje kuzuka. Yego yarazutse ariko wenda nanjye nzapfa nyine. Wenda nzagera igihe nanjye nzuka. Ariko ndi mwiza. What? Ariko ni hahandi uzapfa. Ariko nzapfa narabaye mwiza. Bitwaye iki se? Reka abaturage n'ubujiji bwabo. Ubundi ubu murabona dusa. Yesu! Ko se ubundi hano ko wagira mwe kwakinira filime. Ubu mwakomeza ducyocyohane tunavuga tunarwana. Ariko noneho imodoka nazo sinzi iyo zakwamiye. Mwiki mwabona ibi biracyabaho koko? Rero ukuntu mwicaye mwadamaraye nta na metero irimo mbese na santimetero. Ese mwakuzanyijeho imyenda dore nkaho witwa ngo uri umusirimu. Gusa ubusirimu bwawe bukumara iki? Utari kubwiriza abantu ngo mwambare agapfukamunwa mushyiremo metero, byose mwagashyizemo metero nta n'agapfukamunwa mwambara. Ukuntu mutsikanye wagira ngo ibifuka byawe batubere gupakiramo ibigori. Yesu! Gukora bimwe gusa Yesu korona nawe agapfukamunwa wambara. What? Wowe urakumva no kwambaye neza. Wowe ukakoreye do hari umwifatanya wowe witwa ngo umusirimu. Ngewe siko bankingiye, banteye urukingo kera. Nanjye n'ubundi nari nibeshye, nambara agapfukamunwa, bamaze iminsi bankingiye amabike. Baragukingiye basi, baragukingira ushinzwe iki? Ni umuforomo. Wowe? Njyewe ndi umukuru w'umudugudu. Uratubeshya, ntabwo utagize. Wowe se bagukingiye kubera iki? Genda, umujyanama w'ubuzima. Ese ko nshinzwe kuri uwo muforomo, wowe ukaba uri umujyanama w'ubuzima, se wowe twakwizera? Buriya se uri umutekamutwe? Kubona n'imodoka ije, reka. Reka mpamagare kuyangaye. Reka ngenda amabuye rwose, ndabona yatinze no kuza.